Niko mukongo, ugiye gusura umuhungu yaguhamagaye ngo wabigenza ute? Ngiye gusura umusore yampamagaye, nta nubwo nagenda nambaye senti. Wagenda wambaye ute se? Nagenda nambaye kwa kundi bavuga ngo umuntu yegetseho. Ni ukugenda wabyiyemeje noneho. Ko mba nzi ibintu binjyanye. Atabikoze se wabigenza ute? Atanabikoze ahubwo narakara. Ngo iki? Ese ubwo uwo yaba ari umuhungu? Aha. Niko madamu, wowe ngo waca umugabo wawe inyuma? None se niba wenda umugabo wanjye adafite amafaranga ngurira aka gatenge, uriya akaba yafite akakangurira, ndakunda uriya uri kukama. Noneho njye ntabwo wanyemera. None se wewe nagukunda ngumi? None se ubwo umugabo wawe mwarasezeranye? Ego, ibyo by'amasezerano amasezerano turayirengagiza iyo byageze aho ngaho. Niba twarasezeranye tukambarana iyi impeta, nkaja ku murenge nkamanika akaboko ngo ndagukunda pe, byose byose. Ariko? Ariko iyo hajemo ubukene hakiyiziramo n'ubukire, njye ndakunda wa mukire, weho w'umukene nkwanga. Kubera iki se? Ibintu byaradogeye. Njye niba nta faranga mfite, wowe umugabo urarifite, urampa 500, nuko numa 1000 nguhereze, numa 2000 nguhereze. Yakaba ubwo uri mu biki? Uretse gato. Kora ukumva. Ese yakaba aho hantu ukoze ni hehe? Isukari mu nyanja. Ni mu Uri nyanja. gukora, uri gukora. Umva ariko. Amazi. Umva iyo shashi irimo amazi. Mbonye ibyo ntigeze mbona n'ahandi, ntanabibonye nka gutya. Ibyo mbonyeho ndumiwe. Ese niba ari mu nyanja ugiye gukora iki? Shaka kankutemo kabizo. Kubitamo kabizi rwose, ewa mwa. Ndumiwe koko. Ndumiwe, ndumiwe. Niko se mukobwa, guha chéri wawe avance mbere yo kubana ubona ari ngombwa? Avance ni ngombwa beba. Gusa bigufasha iki? Biguha ugatestinga. amahitamo meza. Ukabanza ukumva niba ibintu uhisemo ko ari byo. Kavuga ati: "Uyu mugore ibintu byose arabyujuje, esike ni umwana mwiza, ibintu byose abikora neza." Niko mukecuru, ngo umuhungu wawe weho yakoze iki? Yasunitse rimwe. Yasunitse rimwe se wumva iki? Numva reka da. Ubwo se wahise uvuga ngo iki? Ndavuga ati: "Ibi ngibi ntago bihura nk'ijambo ntibi bintu urimo nkora." Mbega nahise menya ko ari uwo mwana turi kumwe mu nzu, kuko nari mbasiganye na se, mpita nibaza ko se nyine yagiye mu kazi. Ubwo se byarangiye ute? Ubwo rero byarangiye tugundaguranye ku buriri, aranankubita, dore ibi ndimo ndakira ibikomere. Abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Ubwo twaje ahangaha kuri uru rugi, nkajya ngira ngo nkingure njye hanze, ati ntaho unjyanana, akansubiza mu nzu, nkakangusha nk'hariya nkagwa igihumure. Niko mukecuru, weho ibyo bintu wabibonye ute? Ni ukuri kw'Imana, kuba nabaho sinigeze numva umuntu warongoye nyina kereka umurwayi wo mu mutwe. He, mbwira neza, byagenze bite? Nagewe rwose pe, ndara uku nguku, uku nguku ndi niko ndara, n'uriya mugabo arabizi. Ubwo rero uburyo yaje kuzamura Ubwo se byari sangahe? Nawe ibaze, saa 5:30 z'ijoro, umuntu aba asinziriye, ntiwamenya ngo hari icyo muri buhure ubwo. Ntabwo ndasobanukirwa neza, ubwo nyine byagenze bite? Jyewe nagiye kumva gusa, urabona abagore bo mu cyaro ntitugira imyenda twambaramo imbere ngo igihe cyose ube wambaye uraranye. Ubwo rero uburyo yabizamuyemo n'uburyo yakuyeho iyo couvre-lit ndaramo ntacyo mbiziho. Ubwo rero gusa namwumvise andiho. Mishu, wowe wabonye iki? Wowe wari kubona kariya kabuno k'umukara kinyonga kinyonga, nturebe. Ariko se ko hari umushuti wanjye wayibonye akambwira ngo: "Mana we," ngo ndi gutoha numva. Iyo tuhejejwe n'iki? No kureba iriya videwo ya Yampano. Iriya video ntabwo ishamaje. Reka nkubwire, uzi ahantu yari gusamaza? Iyo nyine uriya mugore wiwe aba ari umudamu wirekura avuga, urumva, akavuga: "Oh yes baby," yeah? Sibyo, utuntu nk'utwo. Nuko se yarangiza bikagenda ute? Yanarangiza kandi Yamana agacishamo n'agacabari kacabari. Urasa ibintu by'agacabari, Yampano arabizi. Umushi buriya ntazi kugira. Arabizi. Ariko arabizi. Ntabwo wabonye ko se yabanje kugira nyine? Yewe yewe ya hariya yari ari koroshya. Yari ari koroshya, ariko buriya bikora uriya mugore wiwe tukajya kubona tukabona muri kamera pa cyucyu zikajya zigira gutya. Ndumiwe, ndumiwe. Jackie, ngo umukobwa udafite ibere ngo ntakagire iki? Umukobwa udafite ibere ryiza nk'irya Jack rimeze gutya rwose, ari ibere riforomye neza, umugabo wese areba akavuga ati "Eh." Ubu ngubu urifata ukibara mu bakobwa. A few moments later. Umubiri ni umubiri nyine, ubyara udahatse. Umwanzi ni umubiri, nicyo kintu nakuyemo. Kandi ikindi, niba ufite umubiri nyine muzima, man, witeho uwuporotokore, kuko igihe waguhindutse, sha uzajya wireba wiyange.